Muraho neza nshuti zanjye, nongeye kubasuhuza aho muherereye hose, amahoro y'Imana abane namwe. Nk'uko bisanzwe rero ni kuri Channel Mama Zulu Official, aho tujya tukurikirana ibiganiro by'utuntu n'utundi, aho duhugurana mu bintu byose by'ubuzima bwa buri munsi. Uyu munsi rero nk'uko nabibasezeranyije, nabazaniye umutumirwa, ntabwo njya mvuga ikintu ngo ndeke kugikora. Umutumirwa wanjye rero uyu munsi dufite ikiganiro kivuga ngo duhugurane mu miryango tureba uburere bw'abana. Aha. Mutumirwa wanjye rero nguyu ndumva kumuvuga ntabwo ari ngombwa kandi ari umuntu mukuru wakwiriye kwivuga. Tuguhaye ikaze mukobwa mwiza cyangwa umugore mwiza, ikaze kuri Mama Zulu Official, usuhuze inshuti zanjye, usuhuze abakunzi banjye, hanyuma ubibwire twinjire mu kiganiro bamaze kumenya uwo muganira uwo ari we. Okay. Murakoze cyane kunyakira. Ndagushimiye cyane Mama Zulu. Urabizi, I love you more. Ni ibintu ubona batasobanura ariko urukundo ntirugira isura ariko rugira ibifatika. Nukuri. Ndagukunda rero. Uyu munsi rero nje hano nk'umutumirwa ndabyishimiye nk'uko bababwiye ngo mbibwire, nitwa Goretti uzamukunda, ndi umukozi w'Imana nkora gospel music. Nkaba nishimiye kubana namwe uyu munsi kuri iyi channel ya Mama Zulu Official. Wow. Murakoze. Wow. Murabyumvise rero umutumirwa wacu yabibwiye, yitwa Uzamukunda Goretti, n'umumama arubatse afite umugabo n'abana babiri. Ubwo rero ikaze cyane, turakwishimiye. Murakoze cyane. Yes. Insanganyamatsiko y'uyu munsi rero iravuga ngo ese umwana wawe umurera gute? Mama, papa, umwana wawe umurera gute? Cyangwa se daddy, mami, abana banyu mubarera gute? Hari ibintu byinshi rero uyu munsi tuje kunenga, cyane cyane turakora kunenga. Tunenge ababyeyi uburere baha abana babo butajya butunezeza. Hanyuma nitumara kubanenga, buri muntu wese yitekerezeho avuga ati se abana banjye ibi bintu aba babyeyi banenze ese abanjye ntabwo babikora. Aha, ni muri ubwo buryo rero tugiye gutangiza ikiganiro tuvuga ngo umwana wawe umureze gute. Tuvuge n'ibintu bitari byiza bitatunejeje, hari ingo nyinshi njyasura, hari ingo nyinshi ninjiramo, nkabona uburere bw'ababyeyi baha abana babo, hari ibyo njya nenga rero. Uyu munsi tuje kunenga, ntabwo tuvuge ibyiza. Goretti, turanenga, turanenga ababyeyi batanga uburere bubi bitewe n'ibyo tujya tubona mu miryango. Yego. Ikindi turanenga n'abana bakuru. Burya ngo iyo utize iwanyu wigishwa n'iminsi cyangwa n'isi. Ni gute umuntu we atareba abandi bagendana? Nimba yarakuzenda adafite ababyeyi, bibaho ko umuntu akura yirera ari kugenda wigira wenda ku bantu mwiganye, kuwo mubana muri sosiyete, ese runaka arya te, urano akavuga te, ukagenda ugerageza kwiga imico myiza no gutageza amahirwe yo kurerwa n'ababyeyi bombi cyangwa se n'umubyeyi umwe muri bo. Yego. Bakoze cyane. Rero tutatinze cyane, hari urugo njyewe nigeze kujyamo, reka mbivuge, ntabwo nduvuga cyangwa se ingo njyamo nyinshi, ntabwo ari urugo rumwe, ni ingo nyinshi njya mbasha gusura. Bura rero ababyeyi ntabwo tujya tugenzwa n'akantu kamwe. Yes. Iyo ugiye ahantu hari ibyo wiga, buriya ingo zirigisha, ibyo usanzemo bishobora kukwigisha, hanyuma bikaguha amasomo, bikaguha uko ugomba kwitwara no gutwara abawe urera cyangwa se utunze mu rugo iwawe. So nagiye mbona ibintu byinshi rero, ngiye kunenga ababyeyi badaha abana uburere mu kubaha abashyitsi babagendereye mu ngo zabo. Ibyo rero nubivugaho kandi zane uraba ushaka kunsetsa. Hari ibintu ubona ukabona birenze. Birenze se nkubwenge, birenze gukubagana, birenze iki koko? Kugira ngo mama wabo ni impumyi cyangwa se mbese ntazi ibyo abana barimo. Umva gogo, ukaba wicaye mu ntebe nka gutya, wasuye abantu noneho mugihe bakuzimaniye bazanye amazimano. Ubundi iyo ugeze mu rugo rw'umuntu, buri muntu wese afite ukuntu yakira umushyitsi we, hari ababanza gusenga birashoboka, buri muntu wese afite ukuntu yakira abashyitsi be, hari abaguha ikaze ukicara, bamara kwicara bagahita bakuzimanira, hari abandi bahita abana babo bahita birukanka, baza birukanka mama tabahamagaye cyangwa papa tabahamagaye, ahubwo nibo baza kugukingura ugasanga kana karaku
yakuburiye kakugeze mu misatsi karesha mbo gushageza ati tatine mbese ikindi hari abana ntarenganya hari abana nita ntakumirwa urumva guhera ku wenda ku mwaka kugeza ku myaka 4 hari giye kuba kontrola bivuna ariko iyo umuhama igitsure hari ukuntu abigendamo atinya atinya ariko yatahuye nacyo nanone urabimenya ukurinjira nimba ari sakoshi barahita ayifata nimba ari telefone ataka game ariko uzarebe harakana kitwa boy kinshuti yawe iyo muri kumwe ntagapfa gufata ahubwo arakubwira ati anti ukunda amagemo urumva yitonze ndagakunda ka boy ayifata akanirukanka ahubwo kugira ngo bayikugarurire mama we akamwirukaho uriya boy rero disi ndagakunda cyane yavuga nakanaga k'imyaka kari hafi kugira imyaka ine nagashuti kanjye cyane so karanyubaha iyo mbonye ambwe anti kakama karibu kakoresha kavuga ururimi rw'igiswahili kakankaribisha noneho telefone yanjye ntashobora kuyikora arabizi kuko umunsi umwe yigeze kubikora gushaka kubikora kuko ari agashuti kanjye mureba ikijisho nabwira boy no iyi ni tabiya mbaya we boy umunsi wongere kubikora boy ahita amenya icyo mubwira kuva ubwo rero gogo yongeye gutekereza telefone ya so ubu rero ni byinshi cyane ukabona umushyitsi bamuzimanira noneho umwana ukajya kubona ari rukanse aje ku kirahure cyawe aragotomeye cyangwa ku icupa we harimo umuheha kera tugikoresha imiheha itaracika ugasanga afashe umuheha aragotomeye kandi ubwo umushyitsi yicaye aho ngaho mama w'umurera umubyara yicaye aho ngaho noneho hari igihe umubyeyi iyo ari umuntu nyine ugira umugayo aramwara akabura uko yifata akavuga akabura uko abigenza akabura ukuntu ariko hari uwundi utagira icyo bimubwira ntabyiteho ntabone ayo mafuti uwo mwana akoze kandi ni amakosa cyane noneho ukabona iyo ariko afashe icyo kunywa bazimaniye umushyitsi arakigotomeye arangije aruriye intebe utugura dushyize hejuru agiye mu misatsi arasambuye kubera ko urabona nkange ufite imisatsi y'umweru abana bayibaza bashaka gukora ngo babone si bimeze nk'iyabandi noneho ukabona arakana kakugiyemo kagashaka muri misatsi nawe rero kuko uri umushyitsi ukaba se aka kantu ndakabwira nabi se aka kantu noneho njyewe rero mpita nkabwira nti bebi ni wowe rero uretse ni bibi umwana ntiyumva ameze nk'utumva ikinyarwanda uyu munsi twaje kunenga abana bameze gutyo mwababyeyi mwe turabasabye tubikuye ku mutima ngo murere muhe abana banyu uburere batazajya babakoza isoni icyo nenda kuvuga kurera si ukugabura kurera si ukuriha ishuri kurera si ugukarabya umwana umwana akenera n'ikiganiro umwana akeneye kwicazwa ukamubwira uti iyo abashyitsi baje bigenda gutya wa mwana we dore barya gutya wa mwana w'umuntu afata ikirahure atya umuntu afata ikiyiko atya gusa ngo umuntu ari aho umwana ntazi ikirahure cy'abantu bakuru ntazi icye ntazi isahani ya papa we twitwa kuzuza isahani ya dati ni ukuri niko burere ukamenya ngo iyi sorori ni iki kiyiko ni iyi sahani nta muntu ukora twakuze tuzi intebe ya papa ni ukuri ariko muri iki gihe ujya gusura abantu ukabwira umuntu ngo igihe umwana ngo igirayo nicare ntashobora no guhaguruka nawe umbwire ntashobora no guhaguruka umunyakenya arakubwira ati niri kwa nawe nakwambiye ndi kureba tv ntabwo nshaka kunyeganyaga hano ndi niho ndi kureba neza umwana uratekereza icyo kintu ntibakuzanira ibiryo hari uwasimbutsanya agacapati reka nkubwire ubushinzi hagati aho ngaho nibutse ubundi umushyitsi burya ni umuntu w'imena hari igihe umushyitsi bamwakira mu buryo butandukanye n'uko basanzwe barya bafungura nk'urugero mushobora kuba mudaheruka kurya inkoko cyangwa se inyama noneho mwabona umushyitsi mukikokora mukavuga ngo noneho uyu munsi umushyitsi tugomba kumugaburira ibyo kurya byiza umva ni inkoko mutekaga kuko mukumutse hanyuma n'agafiriti cyangwa n'uturyo n'ibyo kurya nyine by'abashyitsi byiza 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 wa mwana udafite uburere umva ukuntu abigenza ariko mwana we birababaje
wa mwana nyina tabwiye kera ticaje ngo mugire buryo igiti kigororwa kikiri gito igiti kigororwa kikiri gito igikuze ntabwo kigondeka ntabwo bishoboka rwose rero hari gihe mwa mwicaye muri kumeza mwazimaniye umushitsi isahane iye iri hariya ariho bamwaruriye cyangwa se biyaruriye yaruriye bakoze self service umushitsi yaruriye yashyizeho agakoko kaguruke k'inkoko hariya cyangwa se ikindi gipande cyari cyo cyose k'inkoko mvuga ikidari umushitsi yadafashe inkoko itako afata ikidari n'ibyo bintu bigaragara ku nkoko Umva wajya kubona ukabona umwana arasimbutse no kuri yasane ngo cyat akuye kakaguru kiki k'inkoko aravovoye aravovoye umushyitsi biramucanze mama we ntari uyu mwaka ingaye gusubira papa we ntari buvuge ahubwo icyo gihe bagwa mu kantu bakibaza si uyu mwana tumugire gute kandi ngo ngari kunguwa mwana we ugasanga nibwo agiye gushaka kumubwira nabi oya noneho ikindi mu gihe muri salo abantu rwose ikiganiro kirimbanyije abantu urugwiro n'ubwo babishimye basabanye niba arabafata ku gacupa bimereye neza bafite morale ni yose wajya kubona ukabona umwana turumbutse hariya mu gikari mama yee tuwe tureka tutu karacuze induru ziravuze ararize araboroze abashyitsi baraho noneho ababyeyi icyo gihe ari nkana nahera umwuka atavuga se uwagiye akabwiranya ati yasanze ise yasanze ise mu nama y'akagari ise yari umujyanama agiye kumva bari baturiye hafi y'akagari ariko ati papa we atumva byaje byawe kafiye atarabiriye mu nama n'idirishya ry'akagari mama rero hari uza gutya akagutungura akagutungura akagukorera ikintu utazi cyangwa akaza azanye isafuriya ati dore za nyama bazimazemo dore ya sosi bayinyweye dore mama dore reka rero tujye inama ababyeyi tuzajye duhugurana twigishanye tumenye umenye ukuntu umwana wagomba kwitwara igihe hari abashyitsi n'igihe badahari n'igihe badahari burya ingeso utize wenyine ntabwo uyigira ku bantu bahageze ahubwo ubimubwira mbere y'uko abantu bazaza ukagerageza kumuha umwanya n'ubwo imyanya igoye ukamuha umwanya ukamufasha ukamuha umwanya hari nk'umwana wambwiye ati ngewe mama yankoreye buri kimwe wagize imyaka 20 umwana w'umukobwa atari ko mama ntagara nk'umwanya ngo muganirize ntago ndabona mama wanjye yicaye ngo ampe umwanya tuganire ibyo byose ni ibintu biri kuza muri iki gihe abantu bose bibereye bize bari gushakisha imibereho urumva rero mwibuke ko nubwo ushaka imibereho uri kubyara ntago byoroshye pe ntago byoroshye ariko tubigerageze dutanga iminota niyo ya 5 uvuye ku kazi nijoro cyangwa se mu gitondo mbere yuko bajya ku ishuri ubaganirize wicarane n'abana umenya n'ikibazo umwana afite nibyo rwose ubundi umwana abana barumva iyo umwana umutangiye akiri mutoya ntabwo yagusuzugura buriya iyo wabitangiye umwana yatangiye kumera gutyo akiri gato cyane arabikurana akazarinda abishakana agera mu rwe nta discipline afite ukabona umuntu n'umugabo mukuru ariko abona ibintu akora akavuga ati nk'uyu koko uyu ni umugabo w'umusore handsome boy ariko arimo kwipfuna n'intoki urutekereza icyo kintu ibaze nuko muri pate yaje atwaye neza afite imodoka arakumura arasa neza ariko wajya kumureba umuntu ari kwipfuna n'intoki ku ruhande ibaze umuntu w'umusore utekereza icyo kintu umwana nta kuntu yahera akiri mu bwana ngo umwigishe kwipfuna ngo aza ntazareke gukoza isoni iyo utabimwigishije akicara ngo mu bantu bari kurya agatura umubi uvuga se kwayura gaje ukabona yayuye ntashyize akaboko wenda nta nabasabye imbabazi ati mumbabarire undi iyo utuze umubi ni ikintu ntabwo kiri cyiza imbere y'abantu birababaje mumva muri kuko agakomeza agatera sitori agakomeza akavuga akarya ahubwo uvuze kurya unyibutsa bogo uvuze kurya unyibutsa umwana iyo atigishijwe kurya akiri muto abumbye umunwa uzi ko biriya bintu bigira ingaruka mwa babyeyi uzi ko umwana ashobora kubikurana iyo utabimwigishije ukuntu agomba gutapfuna cyangwa gukanja abumbye umunwa niyo akuze aba ari umugabo cyangwa umugore arabikurana ukabona umwana afashe ibyo kurya ashyize mu kanwa bigasakuza bikavuga
noneho iyo yabikuranye akaba umugabo hari igihe uburi nko muri metere 3 ameza ari abarimo kurya ukumva umuntu yashashanya uko akocora kucura bitera isoni uziko bitera isoni n'agahinda noneho umuntu yari wenda tuvuge ari fiance wawe ngahungiza urajye wenye umukobwa ahantu natsindiraga abahungu ni muri sorti ndakora hehe tuzasangira nyareba ukuntu urya amba ni wumva nyareba ukuntu urya nyareba ukuntu ufata icyuma ukuntu ufata fourchette bima binyereka kuri umwana ufite hano yego ukuntu wasama ukuntu mvugisha uri kurya utaramira uraharana wumba mba gutegeye kuvuga nibyo kurya mu kanzu ngaruva ya dukeneye kuganirizwa dukeneye nubwo duseka ariko ntago bishimishije birababaje ba ariko ntakundi gusaba abagira amahirwe yo kumva iki kiganiro waba umwana waba umubyeyi waba mukuru uragerageza kwisubiraho kuko burya benshi ntago baba baricajwe ngo babibwirwe hari n'abana birera babura ababyeyi bakiri bato ugasanga kuze yirera hari abakurira ku muhanda mama batabasha kubona ubwo burere kuko adafite ubumuha kubera ko ari imfubyi imiryango yindi yamutereranye umwana akajya gukurira ku muhanda agahera akiri muto afite imyaka 4 ukabona nk'akaboyi kari ku muhanda birababaje uwo mwana rero ntabwo aba yarabonye umuganiriza rero nimureke nabo bana bari ku mihanda tubahige tubicaze burya ufata umwana wese nk'uwawe tubaganirize ubigishe uburere mboneragihugu reka mbyite gutyo ubigisha umuco ubigisha ukuntu umwana agomba kwitwara ikindi twaganiriye ku bana bakoze isoni ababyeyi igihe abashyitsi baje mbagira inama igihe ubonye umushyitsi cyangwa abashyitsi abana bawe hita ubazana muri salo umushyitsi akicara mutaragera ku gihe cyo kumuzimanira hanyuma umwicaze umushyitsi namara kwicara uzana abana bose bamusuhuze baba ari batoya cyangwa se baba ari bakuru ubazane basuhuze abashyitsi cyangwa umushyitsi nibamara kumusuhuza cyangwa kubasuhuza ubabwire baboneza ahantu mwasezeranye yaba ari mu cyumba cyabo yaba ari mu gikari ahantu muri annex wenda mu nzu zo hanze yaba ari ahandi hantu haba ari hantu bashobora bagakina bitonze badasakuza hanyuma bakora utwo twana batuve muri bize mbese babe bize mu tuntu twabo umushyitsi aganire neza yisanzuye noneho niba ajya gutaha si ngombwa ko umushyitsi najya gutaha asezera ku bana apfa kuba yabasuhuje ni byiza ko abashyitsi abana basuhuza abashyitsi kugira ngo wowe mushyitsi wabasuye urebe abana wenda ubuheruka y'umwana afite nk'imyaka 3 noneho wajya kubasura ukabasura umwana arigize nk'imyaka 6 cyangwa 7 ibyo birashoboka cyane noneho ukamenya hari n'igihe utabuzi n'abana umwana aho yiga ese wiga hehe ugamoka angahe ibyo byose umushyitsi hari igihe agira amatsiko yo kumenya amakuru y'abana bawe wabyaye nibaze rero basuhuza umushyitsi bamare kumusuhuza bigendere basubiye ahantu wagennye wa mubyeyi we hanyuma numa nibamara kugumeyo umushyitsi numara kumuzimanira mwaganiriye ageze igihe cyo gutaha niyo baza bakamusezera ntacyo bitwaye ikindi kandi niyo batamusezera cyangwa batasezera ntacyo bitwaye numva ariyo nama nagira abantu mu by'ukuri rwose ni ibintu byinshi cyane tugomba kwigisha kugira ngo duhugurane nawe ukunda mama Zulu official gerageza uzane comment uzane harijya hasi utubwire utugire inama uvuga uti nanjye ndumva icyo nabunganira kuri iki kiganiro ari ikingiki utubwire natwe tugende dukomeza dusharinga n'abandi bakomeze babireba kuko cyane ntabwo ari yacu twenyine ntabwo ari yanjye gusa ahubwo ni ya famiye turi famiye niba narabazanye mukaba muri abantu muri abanjye mwabaye famiye ni byiza rero ko wajya kuri cano hasi ukagira comment ukavuga uti rwose mama ngewe inama numva nagira abantu kuko hano tuba dufite iminota mike kandi dufite ibintu byinshi byo kuvuga so iyo tutabonye umwanya wo kubivuga rero tujya harya hasi tukandika nawe ugatanga inyunganizi ugatanga igitekerezo cyawe ngira ngo ndumva ari uko nguko twakabikoze hanyuma tutarakomeza wenda cyangwa ngo tunasoze ikiganiro umuntu mushyashya uje hano kuri cano yacu uri mushyashya utarakora subscribe yikore ukore subscribe ni hahandi hari inyuguti zitukura zanditse hanyuma ukirikeho nurangiza ujye kuri like yewe niba ngombwa usharing ugisangize ibi ni ibintu byo gusangizwa kuko ni umuryango nta muntu udakeneye guhugurwa
ibyiza rero nagira inama yuko ukibonye ubyumvise abiha n'abandi kugira ngo n'abandi babyeyi cyangwa se abana babirebe. Ya nibyo rwose ashaka no kuba adafite umwanya wo kubabwira akaha abana link. Hari abantu baba bafite internet mu rugo aha abana link bashyirira kuri TV bakareba bakumviza impuguro umwana akamenya icyo twashatse kumubwira. Ya nibyo nokuri. Urumva abana baba bakeneye izo mpuguro kandi ubutwe gutya twicaye aha n'ubundi dusanzwe turi inshuti hari ibintu dukorana two tudashaka ko dutandukana tutabibabwiye. Tujya tugira impuguro ku bantu bagiye gushaka ingo zabo waba uri umukobwa waba uri umusore turakuganiriza tukakubwira kuko twebwe turi abantu tunararibonye tumaze imyaka myinshi mu ngo zacu. So dufite byinshi cyane tuzi tujya twigisha abageni ndetse turanabaririmbira dufite indirimbo zacu turirimbira abageni turabasohora turabataramira muri reception imiryango ikishima cyane. So muzatubona rero no kuri iyo hari show tuzabereka reka mugite show no bukwe twaririmbyemo murabubona mu minsi mike turaba twabushyizeho nawe ushaka kugira ngo unezeze abantu mu bihangano byacu tuguhaye ikaze wahamagara ba super women. Yes. Turaba super women niryo zina ryacu. Yes, niryo zina ryanjye na gogo twishyize hamwe twitwa super women. Ari hose tujyayo dufite passport. Yes, waba dukeneye mu hanze y'u Rwanda turaza mu ntara mva turahari ku bwanyu cyane. Kandi n'ukuri muzishima kuko dukora ibintu byiza imiryango ikishima dutaramira abantu bikaryoha cyane. Ya. Aha, rero twababwiye ku mwanya wacu gogo ndumva niba harakane warenzaho. Ukora nababwiye ko tuba dufite iminota mikeya nabwo tuvuga ibintu byose ngo tubirambure tubigimuze neza tubinonosore ariko buhoro buhoro wowe ujya hariya hasi nawe ugatanga igitekerezo cyawe gutyo niko tugenda twubakana. Ashobora no kuba afite abana bamunaniye hari n'ukuntu abana bavukana amatwi mato ukabwira umwana wapi buri muntu burya arivukira anigiye turenganya ababyeyi yaduhamagara akatubwira ati ntuye aha nitwa runaka dore utange nimero. Yego. Hanyuma mfite abana banjye wenda nzabasiga mu rugo nzabateranya nge nabibonye muri mu Buhinde kubagira abantu abadokteri b'abana abantu bigisha abana umuco. Rero ushobora kuvuga uti nge nta mwanya ariko bababyeyi nabonye bashobora kumfasha wenda nkurikije ibi n'ibi n'ibi ku mwana wanjye nshaka ko amera bakamugorora. Ndirango murabyumvise. Nimero yacu turayishyira hasi ikiganiro aho ngaho nimero yanjye murayisangaho uzadukenera wese mu buryo bumwe n'ubundi tuzabitaba. Ya turabakunda cyane rero mureke dusoreze hano gogo wakoze cyane ukaba wanyitabye tukaba tugize ibihe byiza ubwo naho utaha. So tutagiye kure rero gogo nawe afite YouTube channel yiwe muzayisanga nababwire uko yitwa uzamukunda Goretti Official. Wow. Rero mugende mu joininge murebe ibiganiro bye ashyiraho indirimbo afite n'ibiganiro nawe ashyiraho ahasigaye muzaryoherwe naho ubutaha mureke tubasinzize. Bye bye. Bye bye. Bye.